Reka nongere mbahe ikaze abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Hari hashize iminsi tutaganira birambuye, ariko uyu munsi reka tugire ibyo tuganiraho. Nk'uko mubibona, muri Kenya hamaze iminsi hari kuba imyigaragambyo ikomeye cyane, aho leta yamaze gutangaza ko abantu basaga 38 bose bayipfiriyemo mu cyumweru gishize. Abantu 38 bose bamaze kuyipfiramo. Mimi Ibyo bimaze nimenyamaza, kuba, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika. Enough Perezida is enough. I want to say that for the avoidance of any doubt. yafashe umwanzuro, Sijui kama tumeelewana jameni. yagiye imbere y'itangazamakuru, Wacha nirudie. arangije Those who asaba attack our police, polisi ko those who attack bazajya our security barasa men and umuntu, women, those who attack bakamuvuna, our security installations, bakamurasa including amaguru, police stations, ariko that is a ntibamurase ngo declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Ibaze perezida w'igihugu Tumekubaliana? Hiyo abwira haiwezekani. polisi ngo We cannot have a nation irase that is abaturage run by bamutoye. terror. We cannot have a nation that is governed by violence. We cannot, and it will not happen. Ibyo bintu koko urumva ari byo? Imurase amaguru uri perezida. Imyigaragambyo yabaye muri iki cyumweru yari akasamutwe, ndakurahiye. Urubyiruko rwiraye mu muhanda, rwatwitse sitasiyo za polisi, Baragiye bamenagura amasupamaketi, bariba, ariko amakuru dufite ni uko ngo byaba byarakozwe na leta kugira ngo ibashe gucamo kabiri abo babigaragambya, bamwe bazabashe kuzajya bajya kurinda ibikorwa bya bagenzi babo, ntibajye mu muhanda. Ese wowe urabona koko ibintu barimo ari ibintu bizima koko? Mu by'ukuri sinavuga ko ari ibintu byiza baba bakora, kuko ni ukwiyishyira igihugu, birababaje. Birababaje rwose kubona umuntu agenda agasenya ibikorwa remezo bari bifitiye, ugenda ugatwika inzu, ukamenagura ibirahure. Ntabwo bisobanutse rwose. Ikindi cyiyongereyeho, umuyobozi umwe nawe yari yagiye ku itangazamakuru, arangije abwira polisi ko ni umuturage wese uzajya wegera kuri polisi bagomba kumurasa. Hari abamwumviye babigenza gutyo, umupolisi umwe arifata, yarifashe abarashe. Umuturage umwe mu myigaragambyo, ariko we yari ari kugurisha udupfukamunwa kugira ngo tear gas nyine zitabamerera nabi, arangije aramurasa arapfa. Muri Kenya rero itangazamakuru riri hejuru cyane, baba bafashe videwo ahantu hose wakorera baba bahari. Uwo mupolisi bamufotoye rwose, bamufata videwo ari kurasa uwo muturage, barangije bahita basakaza n'isura yiwe, nubwo yari yipfutse ariko yambaye n'amamasike, isura ye bahise bayigaragaza rwose. Nicyo nkundira Abanyakenya. Nta kundi byagenze, yahise afatwa ajya gufungwa. Uwo muyobozi rero yari yavuze ko agomba kubaburanira rwose, ko nta muntu wabakora, ariko ikintu cyaje gutangaza abantu ni uko uwo mupolisi bamujyanye mu rukiko ari wenyine rwose. Urukiko rukaba rwamushinje ko yishe abigambiriye. Ntabwo byari byoroshye kuko uwo mupolisi yari azi yuko leta igomba kumuvuganira, ariko byarangiye bose bamuretse. Ubu niwe ugiye gufungwa wenyine kuko yumviye umuyobozi ngo azajye arasa abigaragambya, ariko ntabwo yigeze ashyiramo ubwenge ngo abone ko abayobozi baba bamushuka. Urukiko rwamaze kumuhamya icyaha, kandi urabizi ko kwica ubigambiriye bikuviramo no gufungwa burundu. Nimba uri umupolisi ukaba uri kunyumva inshuti yanjye, nakugira inama y'uko utakumvira umuntu ugushuka ukubwira ngo genda wice, kora iki kintu, aba agushuka. Iyo ugeze imbere y'urukiko ukurikiranwa wenyine, we ntabwo aba ahari. Ubwo rero ntuzavuge ngo sinakuburiye. Ugomba gushyira muri logique, ukabanza ugatekereza neza ku byo aba akubwira, urebe yuko ari ukuri. Uri umuntu. Ntugapfe gukora ibidakorwa ku nyungu z'umuntu mugenzi wawe. Ngira ngo mwanyumvishe neza. Ese wowe ukomeje kudukurikira, ni iyihe nama wagira uyu muyobozi, uyu muperezida wo muri Kenya? Ese yicare aganire n'abaturage, kubona ko rwose no kurangiza iyi manda ya mbere biri gukomeza kugorana kuva yafata ubutegetsi? Buri mwaka ni imyigaragambyo gusa. Wowe ubona byagenda gute? Tubwire muri comment rwose uko ubyumva n'uko ubibona. Mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana, nimba rwose ukomeza kureba ibiganiro dukora ukaba utarakanda subscribe, inshuti yanjye ndakwinginze. Yikanda uyu munsi, ukande no ku nzogera kugira ngo ninshyiraho video izajye ihita ikugeraho mu kanya nk'ako guhumbya. Reka uyu munsi dusoreze aha, njye mwari kumwe ni Birasa Official. Ciao ciao.